Iyi radio mwumva ni radio inkingi, inkingi y'amahoro, ijwi riharanira ukwishyira ukizana kwa buri munyarwanda. Bakunzi ba radio inkingi basuhuje, muri kumwe na Musabyimana Gaspard hano muri studio za radio inkingi i Bruxelles mu Bubiligi. Muri kiganiro natumiye Justine Wahunga mukaba mumenyereye Justine Wahunga, ubu ngubu akaba ari vice president wa kabiri w'ishyaka FDI inkingi. Justine Wahunga rero akaba yaranteye akama akavuga ati mfite rwose uyu mwaka turimo turangiza, mfite ibintu natekereje nsa kugira ngo sangize abumva radio inkingi. Justine wiriwe? Wiriwe neza Gaspard. Yeah, wowe wiyamiriye uravuga uti nyamara nta gihindutse, turimo turagana mu icura burindi, ndetse umwaka utaha uratekereza ko atari umwaka uzadusiga amahoro niba nta gihindutse. Wowe ndetse uratera kama ukavuga uti nimutabare iki kiganiro, mbese ni nka wavuze uti iki kiganiro nitabara ni impuruza, reka nkureke rero utubwire kuki uvuga ko nta gihindutse, twaba tujya mu icura burindi ukavuga uti ukoma kama uti ndatabaza. Urakoze cyane Gaspari, nkaba nagushimira mbere na mbere ukuntu ukora akazi kawe neza, udufasha kugira ngo tugeze ibitekerezo byacu ku baturarwanda. Nkaba ngira ngo nsuhuze abatwumva, cyane cyane abayoboke bacu, abanyarwanda bose n'abandi dufatanije urugamba, cyane cyane muri platform. Nkaba rero nk'uko wavuze ibibazo utitabara igituma nabitekereje, igituma numva koko icyo kibazo gishobora kubaho, nuko narebye amateka yacu yo mu Rwanda, nkareba n'amateka y'ibindi bihugu, haba n'ukuntu ibintu byagiye biva ahantu wumvaga nyine ko birimo kugenda bikamera nabi, kugeza n'igihe ubona ibintu bigeze mu rwobo. Ubwo rero nkavuga nti reka mfatanye cyangwa nsangize abandi ibitekerezo, kuko bisangiza na bagenzi banjye iyo turi kumwe. Muntu uza muri mu ishyaka ryacu nkunda cyane muri platform, mbe nkavuga ni ntabwo ari bo bonyine barebwa n'iki kibazo, twese kigira tureba, hakaba harimo n'ubutegetsi. Ubutegetsi nabwo nibiramuka bigenze n'ibigira bigenze nabi, nabo ntabwo basigara. Nabuga nti rero reka ibitekerezo mbibagezeho. Hari bamwe bavuga bati ese koko muri abo butegetsi bushobora guhindura uko bukora? Birashoboka, ntihanuko byashoboka baramutse bumvise ko biramutse bitunganye, ko nabo baboneramo inyungu zabo. Uko inyungu z'igihugu iyo zimeze neza, na buri muntu wese abonamo abokora mutwe. Akaba hari nka bamwe muri opozisiyo bavuga bati abasaba imishyikirano ni ikimenyetso ko batsinzwe, bakavuga bati bashaka kugerageza ibindi birabanana, none dore batangiye gusaba ngo bumvikane n'abandi. Hari ariko rero kuri twebwe iyo mvugo hani yaravuzwe, hari akaba na leta nano ibavuze bati turayisaba, bakavuga bati mwebwe muri bande, muravuga iki, nimushaka gucoza intambara twebwe turahari, ntabwo rwa mbere tubikora. Ariko ugasanga uzi na istwari cyane, iyo mvugo ntabwo ari ubwa mbere ivuzwe yakoreshejwe. Muri 59 uzi ko habari ikibazo cy'abahutu n'abatutsi, hanyuma umwami ashyiraho komisiyo y'abantu 10 harimo abahutu 5 n'abatutsi 5, hanyuma baravuga bati iki kibazo reka tukirangize, reka duhindure imikorere yangu n'abahutu bajye mu butegetsi, ahubwo bashyiramo n'ikindi ikindi cyemezo, bavuga bati ibyiza ni uko nabire byo kwandika amoko mu ibuku yabitaga ibuku byavanwa. Igisubizo cyabaye yuko abo bantu bavuga ko hari amanyarwanda harimo ibice ko ari abantu ari inyangarwanda, abo bagomba kubashakisha uruhindu bakabarimbura. Hanyuma ikindi baravuga nanone nk'uko bavuga ubu ngubu abo bantu ni bande, barasaba iki, kwa nicyo dupfana. Ibyavuyemo ni za mvura murazizi, abo ni uko ubwami buvaho.
muri Nyakanga Nyakanga urashaka kugereranya icyo gihe cya Mutara Rudahigwa kuko ni bavuze ati abo bantu bashaka kuvuga ikibazo cy'abahutu n'abatutsi ni urumamfu agomba kurandura icyo gihe hari mu nama nkuru y'igihugu urashaka kuvuga ko ibyo bintu bisa naho ibyo ubu ngubu ariyo biganisha nabyo niko bimeze kuko nkuko bizi yuvuze ibyo kibaye kuvuga mu hutu mututsi ubu nabyo ni icyaha kandi tuzi neza ko icyo kibazo gihari cy'abahutu n'abatutsi atari ukubera ko umuhutu cyangwa umututsi ari ikibazo me kubera ibibazo bindi bihari by'ubusumbane bituma abantu bibona ko bahejwe mu byiza byabo nako byagiye muri 59 ubwo rero urwo rimwumva ni kimwe ashaka kuvuga abahutu n'abatutsi arahanwa muri 59 nanone bakavuga bati uzonye uzatinyuka kubivuga nabaza azabarwanya ubutegetsi nawe no kumushakisha uruhindu ubwo rero byavuyemo nkuko nakubwiraga byo turabizi noneho muri Nyakanga 86 nabwo hari umuntu wari wavuze ngo ko inkotanyi zishobora gutera u Rwanda n'ibyitwa Jean Marie Vianney Karuranga noneho haza komite centrale ya MND isa nisubiza iryo terabwoba bibwiti abo bantu bashaka gutaha bazaze ku buryo twifuza nibataza n'akazi kabo tuzumvikana ubuze guhabaye intambara nanone muri 90 Yeah, nakwibutsa abatwumva ko Yohani Maria Karuranga n'ubu ngubu araho ngaho mu Bwongereza bahunga n'umuntu warufatanyije na Museveni bamaze gufata ubutegetsi niwe wa mbere wavuze ko inkotanyi zati ko abasirikare bamaze gufata ubutegetsi Kampala bazatera u Rwanda icyo gihe narabyanditse no mu gitabo cyanjye nanditse mu 2003 kitwa Duganda Rwanda la vraie nature du FPR uwo muntu rero namuze umushakashatsi bahunga wenda uramuze ubwo wabaye Bugande ariko icyo nabonye nuko niwe wa mbere wavuze ati plan turayifite yo kuzatera u Rwanda hanyuma rero baravuga bati wamenye ibanga baramufata baramufunga bamufungira za prizo zitwa za Ruzira Barracks ngira ngo ni za ziraho i Bugande hanyuma nyuma rero bamwohereza muri Suwede hari ngira ngo yavuye muri Suwede rero hajya mu Bwongereza mbese ubwo nashaka kuvuga ko icyo bamuzaga ariko nuko yamenye n'iryo banga hari muri 86 bakimara gufata ubutegetsi Bugande baho ubwo byose ibyo uvuga nibyo koko niko niwe yagiye muri Suwede niho bamwohereje bavuga ko yakoze ibintu bitandukanye na statiye y'intunza y'impunzi ubwo rero nkuko navuga kino nshaka kwerekana nuko ubwo ngubwo komite centrale ya MND yahere ko iterana ubwo bati abo bantu biha gutera rwa seriya tuzumvikana uretse ko byakurigiyeho nuko perezida Habyarimana aje 88 ashatse kuyo mu kibazo kirangire hajyaho imishyikirano irangira mu kwezi kwa 7 tariki ya 30 bavuga ko abashaka gutaha bazataha abashaka kuguma muri Uganda bakabona nationalite abashaka ikindi bakazagihabwa ariko uruzi amezi atatu akurikiye mu kwezi kwa tariki ya 10 kwezi kwa 10 ni naho delegasiyo yagomba kuza mu Rwanda y'impunzi kugira ngo irebe uko yifashe niho igitero cyabaye mu magambo make ubwo nuko ibibazo cyafashwe gikerewe ariko nanone kuvuga kuzakoresha ingufu kugira ngo kirangize ntabwo byashobotse ubonabwo nanone gutaruka abahunga ndagira ngo dusobanurire abatwumva hari abantu bakomeza kuvuga ngo Habyarimana yaravuze ngo u Rwanda ni rutoya ngo ntaho bakwirwa bihuye nibyo komite centrale yari yanditse cyangwa birahuye bavete aho ngaho hari umuntu yabivuga nuko iyo declaration yafashije inkotanyi kugira ngo berekana ko ibyo bintu ko atari byo ntabwo abwira umuntu mu gihugu cyabaye gitoya yenekereza ko kuba yavugaga ko we ko abantu kugira ngo baze mu Rwanda ari hato yako bidashoboka cyane cyane ko ubwo hari negotiation na Tanzania kugira ngo ifate abanyarwanda miliyoni imwe hari na negotiation zabaye na Gabon kugira ngo n'abantu bajye bavuga ko u Rwanda ari rutoya urumva rero kuri mu buryo bwa politique ntabwo byari byo ntabwo abwira umuntu ngo yo kudataha iwabo ariko ku muntu uza imeno ntuza uvuze ku buryo busanzwe bavuga ati ni baramukabaje bakaburaho baturashobora kuzasubira ntibashobore kubonaho naho bajya
ariko muri politike ntabwo ari kuwa ntabwo ari kuwa bivuga ndetse kubivuga byo byari yari kibazo ko nubwo babaje benshi basubiye yuno aho ngaho ni bwo no gutandukanya politike na ntuza n'uburenganzira bwa buri muntu nkubu ngubu ya nkuza nkubu FPR yavuga iti mutahe ntabwo abantu bataha kayibanda mu 63 yaravuze bate nibatahe ntibatashi iburundi se bibone ni kimwe icyangombwa nuko haba izo habaho ibintu bituma umuntu yumva nta kibazo afite nabyo dusaba ngo mishyano tuvuga wagatuti ntabwo bihagije kugira ngo uvuge ngo umunyarwanda natahe umba gutaha numva koko ubuzima bwanjye utazagira ikibazo imero yanjye itazagira ikibazo kubera ko ntashye aho rero niho niba barabonye koko ni nabariza na nabari ku butegetsi ubu ngubu nibatenemeye kugira ngo batahe kubera yuko batabonaga ubutegetsi buhari bahumuriza bihagije nabandi bagomba kumva ko ngo badashaka gutaha nuko batabona ko inzego z'ubutegetsi ngo tubibone zibahumuriza bihagije kugira ngo bumve ko bataha bakavuga icyo bashatse bakidagadura kuko uziko yageza kugira icyo avuga kidahuye n'ikirete ishaka bamushyira mu kagozi aho rero niho numva bagomba kubyumva kurusha uko abandi bagomba kubyumva kandi nkanibutsa yuko ko abantu batajya bibuka nuko Habyarimana nagifata ubutegetsi muri 1974 yohereje delegation yari yobowe na ministre Nsekarije ashaka kugira ngo habe kumvikana kugira ngo impunzi z'abanyarwanda zitahe ariko nanone nkuko byagenze ubu nuko yabagaho impunzi zidafitemo uruhare ruhagije kugira ngo rivuge ibyo zitekereza nkuko ngubu nanone leta y'u Rwanda igenda igakora imishyikirano na HCR za guverinoma impunzi bireba batazibajije ubwo urumva ko dusubira mu makosa yabayeho kera ariko ababikoze ababona ko bitari byo bakora nk'ibyo byatumye kibazo cy'impunzi kidasobanuka icyari bitandukanye ndashaka kugira ngo twongere dusobanukirwe ziriya mpunzi zari hanze cyane zari Bugande Habyarimana kuko ageze harazinyinga ati ni mutahe kandi koko ngira ngo yarabikwiye ku mutima amaze kubona ko ririya tangazo rya komite nyubuzi atari ryo yageze aravuga ati ni mutahe ariko kubera ko bari bamaze ngira ngo gufata ubutegetsi Bugande bafite intwaro bafite ubumenyi bwa gisirikare baravuze bati u Rwanda ntatamira rurimo tuzarufata militu rutegeke ngira ngo nicyo cyatumye badatahaye hari impamvu nyinshi cyane hari n'ikibazo cyabaye kuko nabyo nta muntu yabivuga ni nkuko ntegereza ko Perezida Habyarimana yari yumvikanye na Perezida Museveni ko yavuga ati impunzi zo muri Uganda icyo zishaka zikeneye ni ukugira ngo babone ubwenegihugu noneho Perezida Habyarimana nibubizi cyangwa urabizi nawe nuko yafashije Museveni hari kawa yavuga mu ntuza muri abice byo muri West yacurizaga mu Rwanda akabona amafaranga ariko iko numvise ntuza nuko hari yo kumvikana yuko ko impunzi zi muri Uganda zizafatwa neza nayo ituma habaye iyo mishyikirano yo kugira ngo basobanure babaze impunzi icyo zishaka ari zishaka gutaha zitahe zishaka kuma muri Uganda zigume muri Uganda hari zishaka kugira ngo zijye ahandi zigende ubwo rero ntekereza ko ubwo ni uko hari bamwe bumvaga nyine nabo badashobora gutaha kugira ngo ntekereza nka Perezida Kagame kugira ngo azatahe hari umuturage usanzwe numvaga numva ari ibintu bikomeye hari n'abandi ntabwo ari bonyine n'abantu bagiye batanga amafaranga muri mugo by'ahandi baturutse muri hirya no hino muri ku isi akaba nacyo gituma udumba gutekereza natwe ikintu cyitwa identite yuko mbamaze no gufata ubutegetsi hari abagandi batanye kuvuga bata abantu badufitiye bari mu kudufatira imyanya bari mu ntuza abandi bakaba batwa barwani n'umuntu mvuga ngo ntabwo tugomba gufata imyanya hakabamo rero n'abandi bumvaga bo bakwigumira yo ariko numva bari abandi bafite ntuza politiki bari butekereza
utubaza politiko mwa motive donc umvaga ko bidahagije ibyo bari muri Uganda ko bagomba gutaha bakajyo bagafata ubutegetsi donc bumvaga ko bagafata uko bidahagije bagomba kugira bagafata ubutegetsi baka abantu zaho aho zizigataha ndibuka ko yigeze kuvuga rimwe Rudasingwa uri Théogène ngo bajye numvaga yuko ko bagomba kurengera umututsi aho ari hose ari huri hore hose bavuga bati mu Rwanda baturutsi barakandamijwe tugomba kugenda tukababohora donc icyo ngicyo nacyo tugomba kuvuga ko nubwo iyo mishyikirano yari ihari numva leta twa byarafashwe ubunange ntuzi nari muri ambasade cyangwa nari muri iyo leta nuko ntekereza ko igemezo cyafashwe gitinze cyangwa cyo cyarangiye mbere gitinze noneho abantu barafite ingufu effectivement abantu bafite ingufu rero ntago babwira ngo icyo ushatse icyo cyose nuko icyo mitekereza me aho ngaho nyine ikindi cyabaye igihe bantuza muri 1983 iyo birukanaga impunzi z'abatutsi zo muri Uganda kubera ko babaga kuzifatanye na Museveni iyo gihe none bamwe ntabwo bashoboye abantu babahagaze ntibashoboye kuza mu Rwanda ahubwo bajya kwa Museveni bajya muri maki ubwo urumva rero bamaze kubona ingufu ibyo kumvikana birango muzo zabagenere bumvise atari ngo bako bagomba gatera noneho bakamvikana bafite uruhare mu butegetsi batabufashe ariko ko bantu uruhare muri ubwo butegetsi mbese nkumva neza uravuga uti leta Habyarimana ikibazo cy'impunzi ntabwo yagifashe neza ikitwerekeza muri riro icuraburindi rya 94 twagezeho nicyo umuntu nakora ryabaye nicyo umuntu yavuga uravuga uti n'ubutegetsi buri ubu ngubu burimo burashaka kugira ngo ikibazo cy'impunzi kibe ingorabahizi nacyo kizatujyane mu icuraburindi ndumva ariyo logique ushaka kutubwiramo niyo mabwira ko kuko navugaga kugira ntusa nuko u Rwanda ntabwo rugeze rufata kiriya kibazo nk'ikibazo gikomeye cyane nabwo nk'igihe cya muri Repubulika ya mbere habaye guhamagara impunzi kugira ngo zitahe ntabwo zataye ubwo rajya barumvaga bavati wenda twebwe dushaka kuzarwana tukabona tugafata ubutegetsi aho binaniye rero ntuza inyenzi zimaze gutsindwa abantu baravuze basa nk'ubibagira icyo kibazo muri Repubulika ya kabiri nk'uko navuga Habyarimana no 1974 yagiye gusukura na Amidi Amin kugira ngo icyo kibazo kirangire hanyuma uziko no mu Burundi yagiye bonanye na Micombero abantu bajya babizana ko yabonanye na Micombero ateze tujuru muri cadre yo kugira ngo kumvikana nabo baturanye mu kibazo kirangire ariko gukerekeye ikibuga n'icyo muri iyo mishyikirano itarashobotse kandi u Rwanda rwarafashe initiative bagomba kuba icyo gihe kigeri yagifite ubushobozi bafite n'abantu bakomeye mu gisirikare bavuga bati twebwe ntabwo dushobora gukora imishyikirano natwe tutarimo nk'uko tuvuga babikora ubu ngubu bavuga bati twebwe impunzi tuzayumvikana za guverinoma tuzumvikana na HCR tutabashyizemo byatumye rero n'icyo gihe iyo mishyikirano idashoboka hanyuma rero muri 1994 habaye icyo kibazo cya Karuranga aho nanone kugisubiza abuze bati abo bantu muzaze uruyongoyongo abashaka kurwana tuzumvikana ariko kandi nkongeraho nkuko navugaga yuko yavugaga ati u Rwanda koko ni rutoya abantu ntibazamo ntabwo bazabona aho batura ageze kuba n'inama ya kongere ya MRND muri za prefecture aho umuntu wavuze ngo sinzi ntabwo nakuri ndibuka prefecture umuntu wavuze ati abo bantu ko bavuze ngo bazakurembera umuheto muri mu gushaka iki nkuko nabari bavuze bati abo bantu bashaka kurwana mu bihorere donc aho ngaho nivuga ko habayemo ubushishozi buke ubwo ubona yuko ko kuvuga yuko ko abantu badashobora gutaha ko ari ikibazo nubwo bafite umutima umeze ute mwiza ariko ngo abantu ntabwo bafite uburenganzira kugira ngo batahe wabo aho numva niho habaye akwita rero dushije maze kwita mu Kinyarwanda ko batahe ubushishozi buhagije kugira ngo nkuko babikora ubu ngo ni mutahe nkuko ubundi babikora ngo ni mutahe akabivuga nta kindi atekereje ubu nabwo rero
nukamba ubongo bwo kugira ngo nibatahe nta kintu gihari cyerekana ko abantu nimagira bazisanzura bakabona imyaga bakabona imyanya nkuko bizi nk'abandi bari mu Rwanda icyo gihe none ntabwo bishobora kwemerwa nacyo duva tubungo bute twebwe tugomba kwicara abantu bose barebwa n'icyo kibazo bakagira icyo bakivugaho ubwo butegetsi buzabaho uhumuriza buri muntu nibyo bitariho rero ubwo tukazishobora kuzagaruka muri icyo gihe ntabwo abantu bazemera kugira ngo bagende bafatwe ubugwate nk'uko bimeze ubu ngubu izindi niba nagusobanurire bihagije ye nabyumvise nabyumvise ubwo ndumva usa n'ugenda usobanura amateka nyine y'icuraburindi uko ryatangiye n'uko rikomeza ubu ngubu kuri ubu butegetsi mbese ni ukuvuga ko u Rwanda rutazava mu icuraburindi mbese niba ntagihindutse ngira ngo wakomeza ukatubwira ukurikije iryo sesengura ryawe ubwo turangije icyo gika cyerekeye ubuhunzi hanyuma hanyuma hari ikibazo cyerekeye iyo usanga nk'ibyerekeye imyifatire y'abantu no kubana mu bantu hari nk'ibintu tuvuga byerekeye nakwita nk'ibintu by'amahano habira bintu bakora ibintu byo kurimbura imyaka y'abantu ubundi iwacu ndibuka nyine mutoya ha ibintu byo kubandwa ibyo rero icyo gihe ntari gihe kimwe gusa abantu bashobora guhinduza kurimbura imyaka igihe cy'imana ari ubya exceptionnel kurimbura imyaka rero ni amahano mu kinyarwanda ikindi cya kabiri ni bya ibintu byerekeye umuntu witabye imana umuntu witabye imana ubundi bagomba kumwubahiriza ariko iyo urebye ukomeza uku nguku nka biriya byo kugira ngo babwire abantu gutaburura abantu babo ngo bajyane bajye kuba kuboza bashyire muri exposition ni ikintu kitabagaho mu Rwanda nabyo ni ikintu gikomeye cyane ibintu bitaga ngo ni babyitaga ntuza umuzimu w'umugwagasi kuba agomba kumwirinda cyane ibyo rero ni ibintu icyo gitwa kirazira kitakibaho ibindi ni ikibazo cyerekeye ntuza gufata neza imfubyi n'abapfakazi kubarengera ireba rero nko kuburiya kuntu nka madamu perezida Habyarimana ukuntu bazi neza ko bamwishe ariko bakurikirana n'uwo mupfakazi reba bariya mudamu wa Adelide Asina wa Singapore ukuntu barimo gucuragiza kandi bazi ko umutware we niko amwita baramuhitanye ibyo rero ni ibintu usanga ari nk'imivumo ijwa kuzakurikirana abantu ikindi ni agaciro katakaye k'ubuzima natangajwe no kubona hari umuntu w'umubyeyi ntuza bamukubita ntuza igitsiburira cy'imipanga kubera ko yibye ise ryitoki kugira ngo abure abana be batanu ugasanga rero agaciro k'ubuzima mu Rwanda katakiriho se muri ayo mahano bahunga umuntu ntiyashyiramo na biriya gitsembatsemba n'ibiki by'amagufa n'ibiki byose nibyo niburya niyo mu mahano birya ni ikintu gikomeye cyane ubundi nk'ibyo navugaga byerekeye ko bitaga umuzimu w'umugwagasi yari umuzimu mubi cyane umuntu utashyinguye gushyira abantu hariya rero nabyo ni imyaku imyaku nayo nta ni ikintu kitabaho bariya abantu aho bari numva barimo kuvuza bati bizagenda bite rero ngo bari ikintu ayo mahano kutubaha umuntu witabye imana kutubaha no kurengera abapfakazi ntuza n'imfubyi kurenganya abategarugori nka bari ba perezidante wacu Ingabire Umuhoza we ntwari yacu aba haruriya Diane ni ibintu ubundi bitabagaho ni ibintu nyine by'amayobera ntuza bitabagaho kera byerekana aho umuryango wacu aho sosiyete yacu irimo kugana ko atari heza ikindi navugaho ni ikintu cyerekeye nanone gishobora kuzatera ikiba ni ikintu cyerekeye igisirikare uzi ko igisirikare ubu ngubu bagikwije mu gihugu cyose abana kujyaho kugira ngo babigishe imyuga yo kubaka n'iki no kujya kubigisha imbunda abasirikare baruziye mu giturage ibintu by'amarondo biracyariho imyaka 25 ishize ntabwo gukiri mu ntambara ndeba rero naba haramutse hageze akantu gakubise abo bantu bose bafite imbunda bizi imbunda baramutse bahagurutse kumva atarakumirwa ni ikibazo gikomeye cyane abo rero ntuza kujya mu gihe abantu bangana bati bafite imbunda
bashonje ubwo baramuntuza bakugiye bazagira baburi cyo byo bahemba abanyumbaje baje bajya kwihemba mu giturage abaturage nabo bamaze kwiga imbunda arwani nabo urubahantu turimo kugana muri cyo kuri ibyo ngibyo nabyo ni ikibazo ariko se bahunga ubundi habaga amahano nkari yako mu banyarwanda bajyaga kuraguza bakeka ko niba koko ibyo bintu by'amahano bakora uvuze byo kutubahiriza ubuzima byo guhohotera impfizi byo guhohotera imfubyi n'abapfakazi byo gushyira abantu amagufa y'abantu ku gasozi ibyo bintu ayo mahano yose ubundi iyo yabaga bajyaga kuraguza none se tubigire dute bashaka bamutera icyuhagiro cyangwa tuvuga ajya kuraguza ninde uzaragurira u Rwanda hari umuntu mfite w'inshuti yanjye kugusubiza ambwiye ati yewe ati naguze aho nzahambwe n'ahangaha avuga ati haryaje gukirimo amashitani menshi cyane harimo amaraso menshi cyane n'amashitani ati njwa kuzakira ati nzigumirina ugusubiza nuko numva icyo gihe ikibu kizabaho iyo ntekereza njye n'uzashaka abapadiri tugashaka abapfumu tugashaka tukagira ukuntu twatera icyuhagiro kiriya gihugu kuko noho ndamashitani ahari ntabwo twazakira ari umuntu nigeze kuvuga muri 94 wandikaga muri New York Times avuga ati ntuza amashitani ngo yarahunze yavuye mu muriro yibereye mu Rwanda ubwo rero nyine ndumva koko tuzagira n'icyo gihe cyo kugira ngo dutere icyuhagira igihugu dusenge dusaba Imana niba ari ntuza kwicira ihene niba kwica inka kugira ngo kiriya amashitani yose azaruvemo ngira ngo wakomeza tukareba nyine iryo curaburindi risa naho rishaka kuzubarara ku Rwanda wakomeza ukatubwira uko uribona wowe nyine ukurikije amateka n'ibihari byinu nahari nkubura ngo hari n'ikibazo cy'amoko ibyo mu nagenda kukivugaho gatoya hari abavuga ko nta moko ahari mu Rwanda ariko rero urabizi arahari kandi ikibazo ntabwo kibaze ari amoko kuko amoko abavuga ngo ntaho bishingiye ntawe ikibazo kiri iyo abantu biyumva ko ari amoko aya n'aya akarere kanaka uvuze uti umunyanduga ndi umukiga ndi umututsi ndi umuhutu ntabwo ni ngombwa kuba bifite ahantu bishingiye nuko iyo yumva ko ari icyo ngicyo ugomba kubifata utyo iyo wumva umuntu yumva ko ari ahezwa ni ngombwa kumufata nuvuga ngo urabeshya ntabwo uri iki ngiki n'iki ikibazo rero kiri mu Rwanda ni uko wanga kwemera ibintu uko bimeze utabihishe rero nubwo wenda tuvuga ko agatsiko gategeka ari gatoya ariko n'abatutsi abantu bafata ko ari abatutsi bategeka ikindi abantu bakennye abahutu nibo benshi biyumva ko ari ko bakennye aho ngaho rero kugira ngo utabyemera ni ugutera ikibazo nk'uko byagenze muri 59 nkaba rero mfatire rero kugira ngo nshime nk'abantu bo muri batangiye RNC bavuye muri FPR bo bavuze bati mu gitabo cy'abazi n'abantu batajya basoma document yabo yitwa Rwanda Briefing bintu banengaga iriya leta bavuga bati kugira ngo uheze abahutu bangana kuriya ntabwo ari ikintu cyiza mu butegetsi bw'igihugu bati rero icyo bati n'abahutu barimo ni abantu nyine ingaruzwa muheto ntago nta abantu ba represent iki abandi numva nashima n'abantu nk'abantu baje batutse bacize ku icumu muri ya genocide nabo bavuga bati twebwe dugufatanya n'abandi kugira ngo kibazo tukirangize uzi ko aba FDA inkingi rero bavuga ko ngo twebwe ngo ari abantu b'abahutu ngo bashaka kugira ngo bazafate ubutegetsi ngo baze kurangiza ubwicanyi bwabaye ibyo ntabwo ari byo nta muntu ushaka kugira ngo ashingiye kuri icyo kintu tukaba dushimira nashimira abo bantu dukorana turi hamwe babona yuko amahirwe y'u Rwanda ari uko ibyo ntuza twakwemera ukuri ko kumeze hanyuma tukareba ahubwo ngo nigeze kubivuga mbere ikintu cyahumuriza buri bwoko umutuza kumva yuko ko umuntu ari perezida nta kibazo yagira umuntu akumva ko umutuza abaye umutegetsi nta kibazo afite n'umutuzi yakumva ko umuntu yagomba ko nta kibazo gifite naho tugomba kujyana tugashaka inzego zatuma buri muntu wese yisanga hanyuma rero icyo cyaba gukora ntigira ikindi kibiriho nuko ntabwo twabihisha nuko ubukire tujye ku bukire none ufitwe abawufite abenshi bakize ni abatutsi ubivuga iki
bivuga ko niba ufite amashuri uko ameze mu Rwanda uya mudagiye mu ishuri ryiza no ufite amafaranga ahagije ute afite rero ujya muri bya bibura mwaka uba mutazi no gusoma no kwandika bikavuga koko niba rangiza n'amashuri umwana w'umututsi azabona umwanya mbere y'umuhutu ibyo rero bakavuga ko kandi ntitwenyine byabaye no mu Rwanda muri 59 n'ahandi bavuga yuko ko iyo hari ibintu byiheza mu bantu cyangwa ntuza ubukire bukabije ntuza budasanganijwe abantu basubiranamo cyane cyane iyo bishingiye ku kintu cy'ubwoko aho ngaho rero nanone kugira ngo dushobore ntuza kugira ngo bishoboke ni ukwerekana ko ubukire busaranganywe ikindi ubona nuko kubera yuko imijyi ariyo bateje imbere akaba ariho hari abatutsi benshi yizaje akaba ariyo kiri abahutu benshi bizana n'icyo kibazo nanone yuko ko proje zije inyinsi zijya mu bantu bamwe wabishaka utabishaka ariyo programme bahisemo yo guteza ubukungu imbere iha abantu bamwe gusumba abandi wabyita abahutu wabyita ikindi kintu bishobora kwitwa n'abandi bantu ariko tubona ubu ngubu ni abantu biyita ko ari abahutu abo bandi bafite ubwo budini abantu bita ko ari abatutsi ibyo rero bizana ibibazo mu bantu ku buryo bidashatse ukuntu byakosorwa byakongeye bugatera ikibazo nk'uko twakigize muri 59 bavuga bati twebwe ubukire n'ubutegetsi umoko y'abantu bamwe batutsi akaba rero turutira abandi nanone navuga muri platforme y'uko twebwe dusanga icyo kibazo ntabwo tugomba kugihunga tugomba kukisobanura tugomba kukibona umuti tukanasaba yuko n'ubutegetsi buriho bwabyuma nk'uko tubyumva bakareka kwigiza nkana aho ikibazo kidahari abo tukakirejwa tukagishakira umuti ibyo kuvuga rero ko bazakoresha igitugu bwawe ntuza nk'uko bigenda ubu ngubu ukanga abantu cyangwa ubacecekesha ubafunga ntabwo bishobora kuzafasha bizarangiza nanone bijya mu byacu birindi tuvuga akaba rero nanone mvuga nti ibi bintu iyo bidakosowe abantu bakiyumva ko bahezwa mu byiza by'igihugu n'ubwo abigisha cyangwa akoresha igitugu ibyo bantu bazageraho babyange bakora uko bashoboye kugira ngo babyikuremo tukaba dukwebwe rero kugira ngo bizarangirize mu ntambara nk'uko akenshi bigenda mba ko byaba byiza ngo tuzi intambara ibintuza uko abantu babigwamo byaba ari byiza ko twakwicara tukumvikana kuko bitabaye hakundi bigende ntabwo ari bya mbere mu Rwanda ntabwo bya bya mbere ngo byabaye ahandi cyo kuzarangiza mu ntambara intambara kandi tuzi ibyo ibintu bigwamo ko ari byinshi ye urakoze bahunga kuba ukoze isesengura ryerekana ko tugenda tujya mu icuraburindi dutere izihe ndagu mbese ubwo ndashaka kuvuga uri muri FDU ni shyaka riri muri plateforme yari amashyaka atanu tubigire dute nkawe w'umunyapolitiki ufatanyije na bagenzi bawe umutima ubona nuwe kugira ngo iricura burindi tumere nka Yezu utatiye inkongoro ihite ntayisomye kugira ngo u Rwanda rudasoma kuri iyo nkongoro y'icura burindi tubigire dute urakoze cya mbere numva ko nk'uko navuze ikintu cya mbere nuko buri muntu wese ahinduka ari we wari nanjye n'ubutegetsi wari nubuvuga uti kugira ngo u Rwanda rushobore kubaho nuko nshyiramo akanjye kare intuza nashyiramo umuganda wanjye kugira ngo aya mahoro ashobore kuba kugira ngo abeho rero nuko umuhutu yumva koko umututsi agomba kubaho nta musuzuguro umututsi akumva ko adagomba gusuzugura umuhutu kubera ko ari umuhutu kuko mu bintu byose byabaye bigeze kuvuga ati mu bintu byose nirinze ibyo nakoze byose nagasuzuguro usuzugura undi muntu kumushyira hasi aho rero kubahana nicyo kintu cya mbere ngomba gukora icya kabiri nuko kuri leta iriho nuko kugira ngo bakosore ibyo bintu kumva koko uzateye kubera yuko ucecekesheje umuntu ibyo bitazashoboka ikindi nuko ibyo bigisha abatutsi kubabwira ngo abahutu barashaka kugira ngo icyo bashaka no kuza kugira ngo bongere babice ibyo ntabwo ari byo kuko nta nyungu zirimo nkuko navuze nyitangira buri muhutu yumva yuko kwa mahoro ye ari uko umututsi afite amahoro umututsi akumva ko umuhutu azagira amahoro ko umuhutu afite amahoro aho ngaho rero nicyo cya mbere icya kabiri nuko nanone
leta gomba kumva koko bafitemo inyungu yo kugira ngo ibintu bitazasandara abitakarizemo nabandi bashaka kugira ngo bavuye gukoresha umva ko badatekereza gutangiza intambara icyo kintu kigomba kuza mbere uko nubwo wayitsinda watakaje byinshi reba nkuko byageze mu Rwanda miliyoni zatakaye uya mucyure miliyoni hagomba gupfinda miliyoni aho rero nigeze kubwira umuntu avuga duratanga inda yabukuru nuko twebwe dushaka kugira ngo twirinde ibintu uko tuzi ko hagwa mu byinshi aba turi kumwe rero umuntu uza mu mashyaka nanone twebwe nkuko nakubwiraga ngira amatugira amahirwe yuko muri FD icyo kintu turagitekereza cyane kandi nayo ntwaro abantu bajya bibuka ko presidente wacu Ingabire Umuhoza iyo bamukumurega ngo yashakaga intambara bazi tuzi ko ari ukubeshya kuko ikintu yagiye avuga ati nashaka amahoro kandi nzi ko ari cyo kimushishikaje kugeza ubu ngubu gushaka intambara ko nabivuze nakubwiye abari buri abahumbi 200 mu giturage na hehe ushatse intambara ntabwo wayibura iyo ni kimwe hari abantu bahagije bashonje kandi bazabura ibiryo vuba hangaha abatize umuntu ntibabura iyo bavuga ngo ababirigi nibo batumye revolusiyo ibaho nabi inkotanye no kugira ngo zisinde nuko hari Uganda yabafashije n'ibindi bihugu by'Iburayi Amerika n'Ubwongereza babemereye ko bashobora kubikora n'ubu ngubu ibyo byose birashoboka ariko twebwe ntabwo aricyo dushyize imbere angoro bumve koko biri mu nyungu zabo zo kugira ngo twumvikane kwa guteza abagutsiga abantu ibara kujya kubicira hanze kubicira ubozo mu Rwanda ahubwo bizatera inzigo igize gukora ikiganiro cyiza cyane nakunze na Jean-Jacques inzigo n'inzika icyo kintu n'ukitarangira icyo kintu u Rwanda ruzasiba kandi nta uzarira twicanye tugashe nta uzarira aho u Rwanda rwaba rwaba jardin tubyumve rero ko iyo dushaka amahoro nawe urimo n'umwana warimo kandi nkatwe aho tugeze muri imyaka yacu ndaba nk'iyanjye niyo n'ikintu nshaka no kugira ngo nsangire n'abandi ntangiye umugana kubo ntekereza nk'uko ibyo nabonye nari muri 59 nari mfite imyaka 9 nararebaga aho nyima twana tunyira imbere y'umuhanda tugenda tutazi iyo tujya ndacyabitekereza bintu ikibazo mu 33 nabibonye 90 iyo kubwiye abantu iyo ntekereje abantu mvuganye nabo ukuntu banyu zatenyitenye nagize imana sine n'impano nari muri Uganda nkabe n'ukuntu bameze bagishobora kuvuga ari njyamaza ntariko se bibishobora kugiye mu giseka mugifite umutima kandi abo bantu banyuze muri ibyo byose turi kumwe mu ishyaka abacitse ku icumu rya FPL hariya muri Congo kandi nabo bavuga bati twebwe turashaka amahoro abo bantu nibo bantera imbaraga kurusha n'abandi bose mwafite nkubwira n'abo bantu bari bacize ku icumu muri ntuza mu Rwanda nabo bahoze muri FPL bavuga bati twebwe reka dukorane tutagihugu imbere turasaba rero na leta kugira ngo ibibone ko bizabafasha kandi bafasha u Rwanda rwose kugira ngo twumvikane ibintu bibeho nta maraso amenetse bitabaye ibyo ngibyo nk'uko umunsi ukurikira ijoro ntabwo ari twe twenyine uko byagenze mbere mu Rwanda bizongera bibeho mu mahanga byagiye bigenda bizagenda bityo kandi u Rwanda ntabwo dufite twagomba kugira ngo tugere aho ngaho niko mbitekereza ye urakoze wahunga kereka niba hari ikindi wongeraho naho ubundi abadukurikiye ngira ngo mbabwire ko wavuze uti turatabaza iki kiganiro nitabara n'ugutabaza ngo turebe insinzi y'ukuntu u Rwanda rutasubira mu icuraburindi kuko wabyerekanye werekanye ukuntu amateka asa nashaka kwisubiramo ubwo tubibonye rero hakiri kare uravuga uti nk'abantu bari mu mashyaka turagira ngo dutabaze ibyo bintu byoro kuzongera kudushyira mu icuraburindi cyerekane ba hari umwanzuro wundi washyiraho na wundi nkeka ko bisobanuro byabaye bisobanutse bahunga urakoze cyane rwose ubisobanuye neza n'umwanzuro utanze ni mwiza cyane nibyo koko no gutabaza buri muntu wese yumve ko afite mu ruhare aho uri muri leta yaba uri muri opposition yaba utari mu ishyaka azo sete zivire nuko twese dufite iyo nshingano yowe twirinde ibyatubayeho mbere kandi ishobora kubaho kandi ibimenyetso byerekana ko bishobora kubaho urakoze cyane urakoze bahunga ngaho ubwo naho ubutaha